Poco poco nayikuye kuri umuntu witwa fata ku mavuta. Avuga ngo nararize ngo backstage. Uretse poco poco nashyize hanze. Hari izindi ndirimbo ariyo bita itunda, hariyo izo bita nabuze ukuntu babyandika. Witwa guki? Kwetereza ko nabwiye piano de Groovman tugerageze kwandika mwe. Umva biradusha. Ta ku mavuta umufata uti. Nafate ku yawe mavuta. Niba ari ikimuri, niba ari topsi, niba ari sleeping baby. Agenda afate kuri ayo mavuta. Jewe. Nta kibazo ndifata ku marira. Ntaribi. Ahubwo nabonye ngo atazongera no gukora ibiganiro. Eh, wasunye sasa rero. Ya ntago yasunye aba CEO. Aba CEO wa 3D. CEO wa 3D. Njewe reka nsesengure. Wahamagane. Unsigiye ikibuga. Amakuru mfite afitiye gihamye. Atari hivumbi. Nuko bamwishyuye amafaranga kugira ngo ajye asesengurira. Kuri chano yitwa 3D TV. Ayo mafaranga nangahe ama? Nimba ngo ari miliyoni imwe n'ibihumbi. Iyo hajemo amafaranga. Hari abantu bavuga ko ari ugutwika bino bintu kugira ngo. Ntabwo ari ugutwika. Iyo hajemo kushiranza amakonta. Reka nkwereke nko mu bihembo by'ubushize bya Kiss Summer Award. Ntago nari kuvuga ko Element atakwiye igikombe. Uri umuntu muzima wakurikiye music. Yego. Element ele. Ntago wari gukuraho ko Bruce Melody ari umuhanzi w'umwaka. Ubundi ubucuti bugakomeza sasa. Ikindi kintu kugira abaroyo umunyamategeko. We nta muhanzi akwiye kuba adafite umunyamategeko. Yego, kumwohereza akareba. Wari uvuze ngo ni umu? Mubona wumvisha urumva numuro ya numuro yo numukisimbizi Yes, reka tubasuhuze mwese mudukurikiye muri kano kanya tunaba ikaze mu biganiro bitandukanye tubategurira Jealous reka duhe ikaze abantu bari mu Rwanda mu bice bitandukanye byarwo mu ntare nye ndetse n'umujyi wa Kigali tukatwicaye mu mujyi rwagati wa Kigali nabari hakurya y'imbibi cyangwa si inkiko z'u Rwanda muri za diaspora zitandukanye. Amagina ngo ni mu diaspora. Uyu munsi ni Iris TV ndetse na Jealous Official tugiye kuganira na Majid Black. Ndabona koko wa Mugani ari mu ishusho y'aba diaspora. Nibo dukunze gusanga mu mapartement ariko kuri ino nshuro ndabona namusanze mu nzu idasanzwe. Ubwo araza no kutubwira ibyayo kuko ndabona hano atari Nyarugunga. Aga ntago ari Nyarugunga Maji. Umeze fresh. Ariko kuki mukunda kunsanga mwisanzwe? Kidasanzwe nanjye nk'umuntu ntayijyamo. Oya birakwiye n'ubundi ahubwo kuba uri mu idasanzwe natwe niyo mpamvu nyine amwe ariko muyirimo turimo twembe ariko wadutumiye tugusanzemo wadutumiye muri na apartment idasanzwe. Ukomeze ikiganiro ani wawe naho duhera ahangaha. Hano naho nta kibazo. Ubwo ni ukuvuga Welcome home. Vicenzo. Ni home nka yandi arena njya mbona Melody avuga ati welcome home. Na ahantu ugera gake nyine nka Bibiliya cyangwa ni ahantu hawe. Sa nk'udusobanurira impamvu turi aha. Ni nge hari ibintu mpashinzwe. Muri Vicenzo. Turi kugenda tuza. Gake gake. Yari amakuru numvise ko bishoboka ko amaji ashobora kuba afite apartment nshyashya. Etaje nshyashya naho tunamusanze ibyo bintu bishobora kuba binashoboka. Ukuri ni uko amaze mbere ko tujya no ku bindi byose kandi wowe kutunyuza hirya no hino kuko n'ubundi cyaretse niba uhisha imitungo. Ejo bundi nagiye gusura ndimbati nsanga ufite etaje karamo. Ndavuga ni wow abantu asitari bashobora bagumije gutera imbere. None uyu munsi nsanze amaji muri etaje. Amaji ukuri ni ukuwe. Vicenzo ni ahantu heza nk'uko mwahabonye. Bari ibyo ngibyo. Uhari mu ruhe rwego waje kuruhuka cyangwa uhari mu ruhe rwego? Twese duhari mu rwego runaka. Bumva. Nta muntu uri hano mu rwego rw'ikiganiro baje. Kinyana ngo dukore ikiganiro. Ariko wowe nabonye wowe urubyutse ahantu hamwe mu byumba bya hano. Ni ukuruhuka bisanzwe cyangwa na hantu uri gutura. Sa uwo rose wabyukaga.
wafashe ukwezi kw'ikiruhuko cyangwa za 2 weeks eh ati nafashe vacances oya n'ahantu nyine ameze neza na apartment nziza kuba umuntu yaruhukiramo ariko ntukabonishuka ngo utekereze ko umuntu abyutse muri gukorana muti kugira ngo tutwe no kubatira ok tukorana neza Roma ya nago no muntu ufite nyina apartment nago ari bya bindi by'abantu biyemera ngafite ibini n'incuti kandi nashishikariza nabandi bantu kuzajya baza guteza imbere incuti yanjye nuko nanjye guteza imbere okay ba nahano heza vrim turi mu mpera z'umwaka urateganya kwamara nk'igihe kingana iki nahano gusoreza umwaka uharira no heri bonane cyangwa nahano waje joro rimwe bigahita birangira iya nuko hasura bisanzwe kuko nyiraho nyine yaravuye hanze sorero kuza kumusuhuza abantu batagera ngo nataye urugo abantu bafite ya n'ibice n'ibice amajyarayo mu gasozi yarayo mu gasozi none cyane nakubwira ko nuko njyewe nkunda gutsima ibintu n'umugore wanjye ari hano ariko ntiwamubona baza kumugwa gituma mu kanya ntago bishoboka mukuntu dukora hano ntago bajya baga umuntu gituma nabonye wambeza na talent ahubwo ngira ngo King James ari hafa nawe arahari King James mugenda ahubwo ejo bundi album ye mutangire muyigure ni 5,000 kuri za talent man njewe hari ukuntu nkunda ibintu mu buryo bwimazeyo King James niwe muhanzi wa mbere utuzanye platform mu Rwanda dushobora gucururiza ibihangano byacu zana talent ikindi nabikundiye nuko ni wowe wishyiriraho ibiciro by'ukuntu ucuruje ibihangano byawe ikindi nuko album yanjye yitwa ibishingwe nzayicururiza kuri zana talent kuri zana talent tuzabonaho ibishingwe Ni muzabibona kimwe nuko namwe nkuko hari igihe ibishingwe bireba ibindi bishingwe ese mwa musekije muzabona ibishingwe album yanjye yitwa ibishingwe amani nuko ku imana ibishingwe ni jambo ngaye kuki wahisemo gufata album ukayita ibishingwe koko akwanze munsi ari ibintu byinshi turi bukubaze kabisa ari indirimbo nshyashya yandirimbo nshyashya pokopoko amagambo arimo nayo twasuka ibigaruka ariko album kugira ngo uhite ibishinga ubundi noneho tuze kuri singo nyuma ok album yitwa ibishingwe reba nka kiriya gitoki suri kukireba hariya biriya bishishwa biriho biriya nibyo mujugunya nk'ibishingwe ariko buriya biriya bishishwa biri kuri kiriya gitoki nibyo biri guproteja ikintu muzarya ariko iyo murangije kukirya bihinduka ibishingwe nabyo ntago ariko mutekereza ku myaka cyangwa amezi kiriya gitoki biriya bishishwa biriho bimaze bipevera umuyaga kurarije birinze bya yamineke y'imbere mukeneye noneho mwarangiza kuyibona rero muhita muvuga ati tu none iyo mubijugunye birongera bikaba ifumbire yo kuzamura ikindi gitoki muzarya ubuta ariko ntago mubimenye iyo mutabikoze gutyo mubihereza inka kandi mukeneye amata mukeneye inyama mukeneye buri kimwe so uri album yanjye nuko ubihuza gute rero ubihuza gute n'umuziki wawe personally nuko mba mbibona imiziki yawe se nayo ugiye ni nk'ibishingwe donc cyangwa yagizwe ibishingwe irirengagizwa kandi ifite uku bisobanura bihuza va mu gitoki uze mu muziki ariko utwumvisha ibishingwe abantu baririmba ibintu bizima ntago babaha agaciro bamwe na bamwe hari indirimbo zita ok la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable ariko nyine ndi kukubwira urumva ariko
nubwo indirimbo nyinshi ziba ziryoheye amatwi ariko nta butumwa ahanini akenshi bakunda gushyiramo gukina indirimbo zifite akamaro ishobora kubwira abantu ngo mujye mu muganda ishobora kubwira abantu ngo twihangire imirimo zishobora kubwira abantu ngo mwakabyara mu mwaduhaye akazi ibyo rero ziba zafashwe ibishimo mperutse kugira ikiganiro na Bulldog aravuga ngo ikintu kitubabaza kimwe nuko dukora iza album mukatubwira ko ari nziza mukapresia ariko mwajya gutanga akazi mukagaha babandi muhora muvuga ko bakoze indirimbo ibishingwe nyine nibyo nkubwira nimba Bulldog yarihinze kuva muri kaminuza y'u Rwanda icyo gihe hari kera ukazana iyo myaka ngira ngo ni myinshi simubibuka muri za 2005 2006 wowe ukatuzanira Omalley agafata amafaranga ruta ya Bulldog waririmbye n'ikinyarwanda nkamufashe n'ibishingwe kuko wagakuyeho kuyaha Bulldog agatera imbere akaba ari ubwo kumva comment ngo mwabanze mu nyarwanda ntago muzatera imbere kandi babima amafaranga none se watera imbere gute nta mafaranga ufite so kuvuga ngo uryamye kuri yangingwe ivuga ngo abanyamahanga mu bihorere abahanzi nyarwanda mu bazamura no nabo babazana ariko baduhembe kimwe niyo mpamvu ari abanyamahanga baturenzeho wowe wafata amafaranga miliyoni 30 kaziha Bulldog ukamwira ko yaba ari kuri level ubu ngubu ahubwo tumeze nk'abantu bape ariko abahanzi namwe mushinjwa kwica isoko wenda niba amajashi zo standard ati ni miliyoni 2 akaba ari nk'abandi bahanzi 20 bari buze bavuga bati mpabdesa mpijana izo miliyoni 2 muzidwe turicumi nyine ninzara n'ubukene abahanzi barakenyerega nimukajya mu bicaye rya no hino bagerageza kwipapa bakimama bakasa neza ariko barakenye si ukubaho mu buzima batabashije kwa fodinga mbese kugaragaza ko batari niko bimeze ni ukuvuga ngo nimba umuhanzi anyuze mu muhanda ntago bashaka kumubona kwa kundi uko bamubonaga muri screen niko bashaka kumubona street bisaba asa neza yambaye neza rero bisaba ko akoresha iyo bwabaga none se amajwe kutajya utinya kwambara isarubeti ngo uburi kwa kigo yajya wase shaho byihorera none se njye aho siyo mind abandi bahanzi babura njye isarubeti ndayambara umwobo nawucukura ariko twagira no kuba umuntu yifunze nkifunga nuko ngo aho biri ngombwa dutera amatsiko cyangwa se udusogongeze gato iyi na album ya bundi nateye amatsiko mu by'ukuri ngaho utekereza ko twitegeye iki bishingwe indirimbo zi tuzasangamo iki mu bishingwe uretse poko poko nashyize hanze hariho izindi ndirimbo hariyo bita itunda hariyo izo bita nabuze ukuntu babyandika witwa ngo iki tegereza ko nabwiye piano de groveman tugerageze kwandika umva biradusha ona na ni xizarabuze ah izina kwandika wenda ngo bayamadi kangu igitekerezo none se uzashyireho emoji ya bizu kundo ni urukundo ariko emoji ntago washaringa gute jewe uzashyireho emoji ya bizu by amaji ariko mfite ibitekerezo mani byaratumira na mugana twarikire muri comment babyandikiye yandiko gute bandika kabisa iyo ndirimbo yitwa Bango Boy niko twahise tuvuga tuti ariko wareke zamwe tukahita Bango Boy ariko ntago umutima wanjye uhamanya nabyo urashaka ko ndoshaka mwe abantu bazi ukuntu bandika mwe batwandikire muri comment
Yandirimbo ni y'urukundo. Ni y'urukundo. Ko ushaka kusanga n'imigisha guko numvise Bango Boy ibintu nk'ibi. Oya. Aho bagiye nayo kuza mu kurimba ibishego. Oya, ni y'urukundo bisanzwe ni ndirimbo igendanye n'iminsi mikuru. So rero imeze nk'agakayi azaziyada kumsa. Ntago ari ibintu bibi. Keve ku ruhande uri kuri kamera yaravuze ngo nukunyerera. Uko ari kuyumva. Nikabyumva. Ubwo nibyo bimurimo. No, si. Okay, waruki tugira kuri album rero wenda sa nk'utugushira ku mayange ni izo ngizo wenda bu. Oya, ni nyinshi hariho nyinshi, hariho nyinshi kandi kindi zana talent. Niho nzajya nzinyuza kugira ngo abantu bagende bakurikirana ibikorwa byanjye. Ndashaka no kuzishyira ku mafaranga make. Ashoboka. Des enfants rwandais papa. Album yawe izabigura des. Igihe cyose kizayigura. Mugi afata ku mavuta igura igihumbi. Cy'idolari. Cy'idolari. Amajinja. Shaura chiritse. Ndamaze. None ubwo sano utangiye gutesha agaciro ibengano byawe. Ariko reka nkubaze ikibazo kimwe. Ubundi se ko muzumvira ubuntu. For free. Njewe na des enfants rwandais. Ariko indirimbo zizaba zirimo na ni ibishingwe nyine ntari bi. Ibishingwe bya des. Ya King James iri kugura ibihumbi bitanu. Nabibonye afite na collab n'abantu benshi ariko kugira ngo nyine hari reka mbabwire ikintu kimwe. N'abakene nuko tutamenya kategori y'ubukene ku nibingana cyangwa se gupima igipimo kipima ubukene. N'umukene akeneye kumva indirimbo. Ese nimba indirimbo zitazanyura ku maradiyo umuntu ufite ibiceri bye 200 wenda ufite iyo biti vata ayambo mu kizabitwikwa mugabo umiri hivata baba kuye mifa nuko uvuga ngo ivata ariko mwagiye munadusobanura murabizi ivata cyo bivuze nurwevu ni va arukuntu umwana mukuru amivata ubuna akabona yavuga so rero abo bantu nabo bakeneye kurya show ntanduza narabiririmbye kera ndababwira nti bakubitire aha nawe kubitire musha mukabuga kamusha nabo bantu bo mukabuga kamusha bakeneye kurya show atari ngombwa muri Kigali Arena nabo nabantu. So rero niyo mpamvu navuze no kuri platform ya Zana Talent ngomba kugabanya ibiciro n'abandi bantu bakayinayimenya bakarajyaho kanahisanga hanyuma ufite indirimbo yitwa Poko Poko yego niyo yamaze kujya hanze niyo single iri hanze kuri album Poko Poko umuntu akibyumva urumva ko harimo ibintu byinene ni Poko Poko nivata manyine abantu bavuye mu ivata nk'iryo jambo urishatse kuvuga icyo ari kuri Poko Poko na inspiration yavuye kugira uvuga uti poko poko iyo inspiration nababeshye njewe mbabwiza ukuri kabifata kubishaka nkabisokuza kubyogosha poko poko nayikuye kuri umuntu witwa fata ku mavuta avuga ngo nararize ngo backstage was there wowe waruhari wankoresheje n'ikiganiro yego wabonye ndikurira none si poko poko afata ku mavuta narabimubwiye ko ntabwo nyine ni poko poko nyine ni kuvuga rubanga ariko amaji ariko kuki abantu bakunda kwibaza impamvurira ndamaze nama bose ko barize bavuka nabo kuki ntabyibazaho bo ko bavuka barize nigeze mbyibazaho wese uvuka ntiwarize nararize nyine ndacyarira noneho bitwaye iki se ibigabo biragenda bikarira ku ruhande umuntu aragenda akarira nimba ndirira wenda ndirira mu ruhame reka nemere icyo cyaha ariko mwese murarira ntimukazajya mutubeshya bro urumva ariko sinumva impamvu nimba amaji emosiyo zimfashe nkarira cyangwa abantu babona utura emosiyo n'iyo umuntu wenda bavuga ati muri amaji n'umuntu warira ahubwo bagakwiye kwibaza nigeze kubikubaza ngaho rira turebe wirize buri kwisetswa ngahirize romba
So rero abaki babishidikanya ama. Na kazi kabo nibyo niko babi njewe ntago njye ndebera ku bantu bamvuga. Niyo mpamvu ngo yango poko poko. Mujye kuri YouTube channel yange indirimbo yange murayibonaho. Itwa poko poko. Inspiration yo kwifata ku mavuta. Fata ku mavuta rwose. Ntago ngiye kujya ngo mbese. Kwanza fata ku mavuta umufata uti. Nafate ku yawe mavuta. Niba ari ikimuri nimba ari tops nimba ari sleeping baby. Agenda fate kuri ayo mavuta. Jewe nta kibazo ndifata ku marira ntari bi. Ahubwo nabonye ngo atazongera no gukora ibiganiro. Eh wasunye sasa rero. Yaro ntago yasunye aba CEO. Aba CEO wa 3D. CEO wa 3D. Ko tuzatwika tugeze. CEO wa 3D. Avuga ko nta handi anazongera gukora ibiganiro bamukeneye muri. Kudakora ikiganiro handi hano bivuze kuba CEO. Yenyine buru njewe reka nsesengure amagani untsigiye ikibuga amakuru mfite afitiye gihamye atari hivumbi nuko bamwishyuye amafaranga kugira ngo ajye asesengurira kuri channel yitwa 3D TV ayo mafaranga nangahe ama nimba ngo ari miliyoni imwe nibi ntago nyafitiye gihamye amafaranga ariko bakamubwira ko agomba kwiyitirira iyo chano kugira ngo chano abantu bamukurikireho ibyo mbikubwiye nk'umuntu uza makuru kandi yizewe muri make nawe muri make wemeza ko atari CEO wahe ariko CEO fata ku mavuta yaba CEO 3D TV nige 3D TV yashatse kugurwa. Amafaranga yashatse kugurwa ndakubwiza ukuri ko fata ku mavuta atayabona kugira ngo ayigure. Niyo acuruza fatoloji itariho. Yaramaze kugurisha. Ah, buretse. Yaramaze kugurisha album ku bantu bagera muri batatu. Mu rufite album iguriye imiti. Nyine impamvu nzi igiciro cya 3D TV. Ibihumbi 12. Niyo yagurisha album. Harya ngo na album. Sinzi uko nabyita wabona aho yera natubeshye ter album na album sinzi uko nabivuga nta bushobozi yabona yagura 3D TV ku izina ry'Imana ishobora byose cyereka afite umuterankunga ibyo nabyo ariko birashoboka umuterankunga ashobora kuvuga ariko mbizi ngiyewe ko bambwiye amafaranga yahawe he araragiye muri make numuntu ugomba baramubujije ngo mushimba mwiza none se kuki atazongera gukorera kuri Jaras Official ngo akorere kuri Iris TV kuba si iwo bivuze kureka ibiganiro ubukeni sinago wamutumira kuri RBA kugira ikintu avuga so ndire kiritoma bamuhaye yo kuvuga ati nta kintu kigaragara kandi wemerewe none se ubone nk'umuntu watekereje icyo kintu bavuga ati icara uje uvuga ibyo bintu bizakora oya unsize mu kibuga nawe jya kuri 3D umvuge poko poko urumva ubu rero njewe nemerewe kujya hantu hose nkavuga ibyo nca warabye warayafashe cyakoza yanguriyemo umugati urimo n'ibintu by'amahambaga aho kuyafata mwari kumwe bayari yaho sha mubiga mu magambo yose nyamuna kula analyse menshi neje bunda kuki sataza nyine ngo yongere ya analyse hanu nanga ya analyse yafasha amafaranga ariko nibyo na u managing ibintu by'umuntu wenda niyo mu rongo yabijyanye ariko ngiye ndi tayari kuvugira hose ejo munde nabonye ariko nawe numpa amafaranga tukayumvikana uzambura handi nzakugumisha ndamwumva ariko ni umugati ariko se wowe mbona utabishobora ariko njye byankamvuna ariko nkubaze ejo nabonye umugabo avuga ati njyewe atanarize zafata n'ubundi ati niko kurya isamaki eh melody no ubundi wowe analyse zakora ejo ashe marakonya analizaho ibintu bitari byo mbizi neza mpita nkufata ejo papa cyangwa kwa yango yaravuze nta kintu kirimo ejo papa cyangwa yaravuze harimo bumwe
harimo ubuntu bumwe na bumwe nibyo nangiye kuvuga je papa cyangwa yatanze urugero avuga ahubwo uriya mutipe ni umunyabwenge mana uko wagura avoka ngo nini ugasanga ni urubuto ibyo gushyira ku biryo ni mbarwa ariko bimeze nk'urubuto wa mugani nawe ni kubyemera uziko papa cyangwa ari umusa ukuntu ubona uruvuka ari runini kumba urubutari rwo runini Nibishingwe ariko muba museke cyane nibishingwe ariko ubunini bwa avoka bugushuka kumbe burya bwose arimo ikiri buje mu ngarani kinini yee sanga ikibuto rero tukikureho kibuto cyangwa ukabona uruvoka ni runini ariko akabuto ni gato iyo ni uvuka dukeneye ntabwo dukeneye aho subwo ifite akabuto gato kandi ari amazi ari voka y'amazi voka no tekereza ko hari voka nini ifite urubuto runini ari naye iri naye amazi ziratandukanye Nimbe nayo mazi wapfa kurenza kubishyimbuka. Vuga uti wenda bimbayeho. None utekereza usanze hari amazi. Ntago analize zafata ku mavuta nje nzitindaho cyane. Twarabanye ni umuntu twabanye muri mu bisumizi muri Rebo. Ariko ukuntu yaje ku mero kundi kuno nibyo bincanga tu ko yahindutse ndashaka ko zasesengura kubisumiza nta kibazo se abibayemo ariko ngo nawe wari gumuye ngo kubisumiza makuru ndayafite nibyo oya bisumiza urimo urashinga rebo yawe oya n'ubu ngubu mfite indirimbo kuri iyo album yanjye hariho ndirimbo nyinshi nagiye nkorera mu bisumizi kandi zitakorerwa ntako nakugumura kubasaza none se byaba bimeze nk'uko papa cyangwe yagize gutya ariko wabibonye ko papa cyangwe na Rocky batandukanye amakuru urabuyabona nabibonye nawe dufitanye indirimbo papa cyangwe bivuze ko na management navuganaga nayo atari ubu ngubu mugomba kuvuga ntago nayikoze iri rebo mwagiye mugongana kenshi by'umwihariko kuri papa cyangwa ariko biza kugenda birangira uvuga iki kwitandukana rya Rocky na papa cyangwa wabibonye wowe wabibonye mu iheshusho wabaye mu marebo nawe wabaye mu bisumizi wabaye muri super level uko wayivuyemo turabizi bari yabo bari kwandika kuri internet umwe akandika ati bagiye mugerageza kuvugisha ukuri hari wabonye mu iki muri bira bintu biri zira okay sindi umusesenguzi toraguriye ukarita sha ari yari kadi batarumva nge nago ndu umusesenguzi ndari ibintu nka bya analiza mu mutwe wanje uko batandukanye nibo babizi nabonye post za Rocky ya postinga contract avuga ko papa cyangwa yasezeye papa cyangwa bati sinasezeye mugerageje kuvugisha ukuri ati hari ibintu nzashyira hanze ariko nawe kuko ino show business ibyo byose ari ishusho nawe wabonye kugize kuganira ubushize ba Rocky reka nkubwire uko yekuwe ikintu cyose iyo kijemo amafaranga zero ibindi byose uri kuvuga ngo twabonye ngo iyi hajemo amafaranga Eren kabisa iyo hajemo amafaranga ari abantu bavuga ko ari ugutwika bino bintu kugira ngo ari ugutwika ya iyo hajemo kushiranza amakonta akazi amafaranga mwana ni ibindi bintu ariko amaji ngiye mu minsi ishize ngane na P4 yarambwiye turi kuganira ndamubaza nti se bira bintu bya na maji byaragatwikwa ati byaragatwikwa rwose ati nameless yewe waratwishuye nyine atari ku cyarageze njewe ndumukinyi amafaranga njewe ndumukinyi wa filme bro ira nayo yari yindi muzindi shira ni prank pifla mane hakizimana
ariko ntago yakubeshye bivuze ngo rero ibingibi byo bizana kontrari ho na noteri yabyabaye serie harimo amafaranga kandi ndakeka ko papa cyangwa akimara kubona urukundo yagiriwe kuri show ya Bruce Melody yitekereje tayo kubundi kombona ari neza ari wane nikare ko ngiye mbikeka nk'umuntu kombona nkunzwe harabura iki fundi ariko si yibagirwe cyose si ko hari umuntu wamufasha akaboko kuva akamukora kuko yitwa King Lewis already turamuze ariko ntago twarega kuvuga ko rukeshyize itafari eh rikomeye cyane sibyo urabizi cyane Jaras waba bizi cyane ariko nanone nibivuze kumupyinagaza kumbwira ngo ndi umugabo naragushatse nk'umugore narakoye nibivuze kumbwira ngo hitanga umesa zino nkweto ngo mbona itorosho waye kamuwe no emera ko ibyo bintu muri ibyo bintu muri showbiz bikunda kubaho byabayeho kuba manager benshi ariko ari gato ari habaye aka accident bibaho umuntu agiye akantu hanyuma amaje iyo urebye ari abantu batangiye kuvuga ngo buri ubwo atandukanye nawe akabagiye koko nibyo umubwira ngo ntago azabishobora agiye no kuzima cyose si byavuzwe kuri ba bamonize bantuzo ba oya bagende ibyo mu Rwanda ntago nyese bande babivuze amajira mu bibutse yanga kubitiranwa n'ibintu bya bombo za kera tofeze mwana yene se buri abantu muganira yarangiye bisubiye inyuma ahubwo icyo nashangiye kuvuga ho gatoya kuri gutandukana kwa papa cyangwa na Rocky ayi ariko ubundi eske ikintu tugomba kwibaza batandukanye neza bisa nkaho atari neza ko bari kuvuguruzanya eya harimo akantu rero ni ikibazo kuko ngiye ndi inshuti ya papa cyangwa ndi inshuti ya Rocky kugera rero kuvuga ibintu bishobora kungira impact mbi kuri papa cyangwa se kuri Rocky wahize kwinumira kuko nzakenera Rocky nzakenera papa cyangwa rero singiye tangiye guhisha ariko hari ikintu abahanzi mushinjwa nawe wabaye mu marembo ukuri ntako nzi noze mvuga ibyo ntazi ukuri kwawe uko ubibona cyawe ikintu nabonye muri rusange muri umwe muri ho umwe yahemukiye nakintu cyane kandi njyewe ndamuzi wahemutse ndamuzi ni wende ni wenge arakosha wigeze ugongwa na kiriya kintu papa cyangwa kiri kumugonga cyo kubura ibihangano kubera ko uvuye muri njyewe reka mbabwize ukuri njyewe ntago fasha gutya ariko abanyamakuru mujye munadufasha reka mufashe rwose ni ukuvuga ngo ibi bintu bya management ntago nta management mu Rwanda yari yabaho iri kuri level yo kumanaginga umuhanzi kubera iki confidence z'abahanzi aza gukeneye ariko ikimara kubona audience aravuga ati bya bintu burya byacimo ico ni kimwe ati Richard ndagusezeye kumugaragaro management rero yindi genera musezeye ariko management ya kabiri ni iyihe abona ndi kuvuga hapfa ari umuhanzi noneho umuhanzi arangije gusezera arigendeye noneho management nayo ite amafaranga nawe utakaje nari nzi ko aribwo ngiye kumunyunyuza none kiranciye muri hubi birasaba ko umuntu uzajya asinyisha umuntu imyaka ijana kandi nta myaka ijana wenda muyoboke yarabivuze kuko njyewe imyaka ibiri nuyinsinyisha nkatangira kubona udukontara two ku ruhande nk'ubundi brand ambassador wa engine chef w'umujyi
ndi brand ambassador wa Zana Talent. Ntabwo wo buri manager ngo nsinyure utwo dukontra. Ushake ko za pourcentage noneho ziguma kwakunda. Ndakubwira ariko nanje King James yampamagaye. Nanje nyine akavuga ati uribuka ibintu twasinye. Ndaramuka nkubonye. Wasinye birabe. Ni 30% ubyibuka. Niyo ugomba gusigarana. Kwigobotora rero iyo kontra. Nibyo Monize ejo bundi yavuze. Yagurishije imitungo kugira ngo yikuremo. Iyo ubonye uvuyemo. Umuhanzi wese uri muri rebo. Ngira ngo ni experience uri kuvuga ariko wenda umuntu waye dusharinga cyane. No, umuntu agufatirana n'ubukene mane. Akagukoresha icyo ashatse. Watangira gukira igita ku bukire. Akavuga ati we ugomba gukomeza ukenye. Akagupyinagaza. Noneho iyo uri umudanjeri uramubwira uti cunda. Warebye nabi. Ese wowe kuki Richard atagukurikiranye mu nkiko gakurikirana Melody? Nta mafaranga wakoreraga. Yari afite. None ari kumurikirana hari deni nari murimo. Ni uzabimubaze. Cyane amafaranga wakoreraga. Nese kontra byarangiye bitubye. Mwarasheshe amasezerano. Yarasezeye. Yewe navuye muri Rebo. Ko atakurikiranye Safi wakoranye na Iyanyasa. Nambare nandi marinette bro. Nukuvuga utwo fresh ahubwo. Utwo nina utwo sawa. Oya, njewe nta kibazo mba nifite. Kuko njewe niyo mpamvu nkubwira ngo uraramuka unsinyishije contract. Yishyire mu Kinyarwanda. Ntabwo njye nsinye contract yo mu Cyongereza. Ntabwo turi mu Bwongereza. Turi mu Bufaransa. Bagutega imitego utazi. Ndakubwira nti andika gutya. Ni turamuka tutemeranyijwe ingingo ya mbere bizagenda bite nzakurega nzitaba sawa dukomezanye nge none ikibazo cyabaye nuko ira kontra yari cyari yari mu Cyongereza ye mu Kinyarwanda ye super very mu Kinyarwanda nta kontra nya nsinya yo mu rundi rurimi rutari Kinyarwanda nge hariyo nzi wasinye tari mu Kinyarwanda ubwo twara ariko twararangizanyije ya Ebola yivuge yatere. Yandi ara byari bikomeye kuko bambwiraga ko umuntu uzayisemura adahari azabaza ndavuga ni mwe muyampaye kamenyariye usemuzi kamensinye ahongaho iyo ndayemera ariko byampaye isomo ryo kuzajya muntu mu gihe tudafite management. Ikindi kintu kugira abaroyo umunyamategeko we nta muhanzi akwiye kuba adafite umunyamategeko kumwohereza akareba uruvuze ngo numu mubona wumvishe urumva numuroyo numukisimbizi babyita ariko nzi ko ari umunya niyo mpamvu ngo ndi Kinyarwanda mana numunyamategeko nibyo niyo yaba umuroyo kuko njyewe ngaho uzabwira umuzungu avuga umunyamategeko biragoye ntabwo yabishobora nuzi njyewe kuba nabikotoramo indi jambo mva umuzungu andi maje ushize ayawe ngo uzabwira umuzungu ngo kavuna umuhe yabishobora ntabyo azi kereka mvuze umunyamategeko nabi aho ngaho naba mfite ubunyarwanda buke cyangwa se kutamenya ururimi ariko bivugwa ko generasiyo y'ubu ngo itazi Ikinyarwanda neza itazi Icyongereza neza n'Igifaransa neza biterwa n'iyo generasiyo yari ndavuga igezweho ubu ngo babara igezweho hese bavuga natazi ariko abana b'iki gihe nabo nahoze mbona bandika ibihekane nabi uzamukana uzi mbona Nessa uramuzi Nessa amubonye ukuntu namubonye ni kuriya namwe mwamubonye nta bindi bintu nshaka kumuvuga wabonye n'umuhanzi mugenzi wanjye imvugo ze ntabyo nzi uko wamubonye niko namubonye hari igitero cy'indirimbo ye wibuka ntago ntacyo nzi indirimbo yo zisebase wowe ukuntu wamubonye ahubwo Nessa shyira indirimbo hano kuri Zana Talent ucuruza indirimbo zawe
ntibagashake kutujyana mu bindi bintu ntazi tubwire urumva uramwe artiste w'umukobwa twa twarabuza abaraperi waramubonye bani bakeye wowe wamubonye naramubonye kurumva wamubonye umuraperi kandi nge nabonye uko namubonye ndasubikubwira mukanye mbere uko namubwire kuko uyu munsi ni nyuri kukubaza nta ndagusubira cyo nabonye nge bafite vibes idasanzwe wowe wamubonye gutyo wamubonye wowe bivuge nyine okay afite vibes idasanzwe si cyo ngitushaka ariko ari ah interview twabuze tureba na kare ariko aranu yankwepye aranu yankwepye ndi kumubaza za Frank bakinaga before kandi amaje abantu bamuzi umuntu utakina ibintu by'amafilime ameze kuri kuki watubeshye aya mafaranga kandi ngo nemurese yageze aho ngarabambura before niko yambwiye yavuze yavuze ko nemurese ngo yageze aho ngoga amafaranga akareka kubishyura ngo mugahita mubiva episode zari zirangi njewe mani hano arimo amafaranga nziko ntari kugambana hari mu bugoryi ari guhemuka ari guhemuka I can nshobora gukora ubuze nkubaza ikibazo kimwe wumbwiye ngo dukore pranka wanyishije ntago twayikora cyane kibazo ahubwo zirinjiza zamara kwinjiriza uwo mwabivuganye kamubaza se bro bimeze bite agahita akubwira ati bro ndi mu nama kari akantu kandi mu nama nakumugatekereza abantu benshi badakunda kwitaba telefone niko ngo uretse ndaje nkuvugisha gato uretse ndi mu nama kandi umuniga ibyo bintu reka tubimene nk'ibanga babimenye abantu umuntu uzakubwira ngo uretse gato uretse gato abakubeshya ndi mu nama agerageza no kumanurisha mu nama hari abantu turi kuvugana ni abantu baba ibyo rero njyewe nta muntu ukibinzana akenshi turabishinja abahanzi nimwe mudakunda gufata amatelefone njyewe mani sunzi njyewe iyo ntagushaka kuguha interview ndaguhakanira sinaguhakane oya njyewe ndaguhakane mbese hari itegeko rya interview ribaho wese nguhakanira buri munsi so rero njyewe nkuretse nk'umukanya kanya kahe urashonje uri mu nzu urihinnye ngo ankore mu nama ndakuvugisha twabimenye twarabitahuye halo wama ko nshaka ko dukorana kurabo musaza nagihuye kandi uri mu biryogo bro so rero jara icyo kintu abantu bakimenye izo nama wa mugani ko n'umusaza yabivuze zitarangira inama nyaba guhera ku wa mbere no ku cyumweru mana umuntu ari mu nama ariko izo nama njyewe narangije kumenya ibyo ari byo byumpakanira mbimenye nizoroka bavuga ngo abakobwa bakoze inama se abakobwa bakoze inama nizo nama oya njyewe inama mvuze nizigendanye nakwa kubeshya kuri telefone inzitwazo ndashinga wowe ndakureba mu modoka hariya Nyabugogo uri kuri station nanjye ndi hirya yawe alo jara bite so none se ko nashaka ko dukora interview ngo ndi Rusizi ndi kukubona ikintu noneho namwe murengeyeho urakiserero kigende ariko uba wa mubonye imboga mumenye hari umugabo ejo bundi wahamagaye murumuna we bari muri bisi imwe mubonye imbere bataherukanaga ngese nkuri ikigani kareka da ngo ni gukorera za Kibungo na Kibungo aho kwa shoferi rero ikintu njyewe nakunze isi yose urumva ikintu nakunze muri ubu buzima bwacu bwa showbiz njyewe ndaguhakanira hataho utaza kumfata ibazo nkubwiye ngo ndi Kibungo tugahurira muri alimentation aho nagusobanurira ngo
ikimwaro cyakwica of course navuga se ngo iyi ni kibungo alimentation rumba wa umuntu ngo hoya kibungo supermarket kibungo supermarket ngo niko bateganya kuyamamariza rumba yitwa vende rumba ujya kwiregura bidafite shinge na rujya bwira umuntu uti ntago biri bushoboke umuntu nawe apanga izindi gahunda se so turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko tujya gusatira umusozo ndagira ngo ngarukeho gatoya ku kintu yavuze nubwo atakisesenguye neza urabona iki papa cyangwa giye guhomba gutandukana na Rocky nk'umuntu wabaye mu Maribor n'inyuma kadikorana uhombye urabona iki kigiye bombi ni nta ubizi nta kintu tuzi namba Rocky ashobora guhomba papa cyangwa agashobora guhomba icyambere nuko sinajya kuvuga ku bishoro by'umuntu ntaze byo yashowemo ariko uramutse nk'umugira inama kandi nka murumuna wawe n'abavuye ikintu nababwira cyambere uzi challenge yo kuba muri Lebanon ku butayirimo nicyo kintu nshaka ko sha umva nk'ubwizo kuri yitegura iki yitegure gukoresha imbaraga nyinshi buriya iyo uri kwikorana bitandukanye ubizi se nkawe uribana nyine tekereza imbaraga gukoresha mu kwiba wagakwiye gusanga madamu wawe yagutekeye urye ariko urata uteke uje urabanza uje guha uteke wiyarurire kandi ubundi wari kugenda uhita urye urumva rero ni ibintu biba bidasanzwe nyine cyangwa se madamu akaba afite akazi nawe ugafite muhuriza hamwe ibikeri ariho rero muhura mujya kugura ngo bino biboro babakiriramo ni ibiki tekawo kubera ko iriye tekawo buriya ni madamu wawe yes madamu wawe yagakwiye kuba yagutekeye ariko ngo n'izindi tekawo mu wundi buryo ibyo ni ibyawe nyine urumva oya si tuyizi se imwe de manera imbye natahanye teka we baba data we barayinsanganye rero njewe ndataha nkasanga ibintu byaciye nta bindi nta teka rero uriya muntu nawe utandukanye n'uriya ku mpande zombi bare bihombe bose Rocky urahombye papa cyangwa urahombye cyambere uhombye inshuti cyane nicyo cyambere ariko nababwiye ngo hakizamo amafaranga uza abantu nahombye kubera amafaranga jarasarabizi nijoro ahandi ifaranga rizarikora amafaranga ni mabi cyane ariko ni na meza ariko papa cyangwa nimba yarakuriye muri Rocky Entertainment akabona connection azakurikize kuko byamuteje imbere nawe Rocky ntuzagende ngo uvuge ngo papa cyangwa mugiriye urwango cyangwa iki dufashanye twese kandi byaba so muri iyi minsi ndi gukora interview mfite amamikoro abiri ni byiza ya ni ugufatanya Iris TV na Jaras official ndabafite bitwaye iki ariko ribaza na poko poko turi gusoza rero akubwira ukuntu abantu bazabona indirimbo album twumvise zabimeze neza ukuntu uburyo bworoshye bwo kwibona bwo kwibona byose niyo zana talent uburyo ikora n'abantu batanabizi bawe kuba sefye zana talent ni ibiki zana talent ni ukujyaho uri umukomedien uri umu ukora interview nk'izi uri umuhanzi ufite indirimbo ushyiraho kishyiraho n'ibiciro byawe ukicururiza icyo ni kimwe kuri zana talent ikindi ujya he nahagane abantu ujya ni mu mugi kuri zana talent ni bikakiyo ndo nasu mu ntago ujya kuri YouTube aha nibyo dushaka kutubwira sobanura abantu akadomo YouTube akadomo com wa eshatu akadomo zana talent bifatanye wobuza bihita bigaragara biza byizana ukajya kuri Chrome ukinjira ukafunguramo channel yawe
mwebwe nuko muwa museka urumva jara gabonye bitwenye bana ukinjira ukinjira muri none se umuntu ubundi ndiye ndirimbo umuntu uguri yo ndirimbo cyangwa usuguri iyo yihangano cyawe abisangaho amabwiriza arakurikizwa bisanga eh uragenda ukareba ubisanga ubwo album niho tuzayisanga rero niho nzayicururiza kuko nababonye abantu ibiceri 200 babyitanga ibicwa eh ureba indirimbo ibishingo nubundi kukurumva ariko waririmbanye na King James indirimbo ivuga ngo niyo cyaba igiceri cy'ijana ndagi urakibutse ifaranga ni ifaranga none birangiye mugize mu Rwanda rw'amafaranga niko rero bimeze kindi ari tombora ya engine ndi chef w'umugi ni sheriff ugiye kuri station zose za engine mu Rwanda we ubusobanuro barabugwa we ngutungiye agatoke byayo reka dusoze turi gusoza reka dusoze eh barakwanditse tunasoza umwaka yego ari kuba menyesha ati mu ntombere ariko mwagiye musaba akazi wowe engine Iris TV arasaba akazi eh engine ko yazajya atangira ikiganiro avuga ati munyweshe kuri engine turi kumwe ari abantu nabonye sinshaka ko wasenye ndabikata akabanya kira kaza ariko ni buranda mbasa ugatangira uvuga uti muraho neza abantu mudukurikiye muri mu nkengero z'iki n'iki turabamenyesha ko hari promotion ya engine ushobora kugenda ugakora ibi n'ibi n'ibi ukaba watsindira imodoka biki n'iki saba kazi buri munsi tukabivuga buri munsi uko ugiye gutangira ikiganiro ukabivuga na Jarasi yafushye ubwo najya avuga za talent buri munsi nzanye bikorera hano kuri apartment yawe naje Vincenzo nta kibazo ariko dusoze rero ama uyu mwaka uri gusoza warawukurikiye warebye uko wagenze wose utanga igihembo ha best hip hop artist of the year wagihanda Bulldog ukarenge waba ufite mu bushobozi none se mu bubasha none se singe nshubije nkanje ubishingira ku kirere Bulldog ni umuntu utarigeze acika intege kandi ni umuhanzi mukuru kandi nakunze urukundo afitanye n'abahanzi abashyashya kandi n'inshuti yanjye n'ikimenyane kizamo ibihembo byagiye bitangwa ahanini ejo bundi nabonye harimo n'ubucuti hari ibihembo biherutse gutangwa wabonye ngo byo gusangira ni ukugwa igihembo nk'inshuti isango na muzika ko nayiregereje iregereje ndetse na the choice award ndahabaye ndifata ku mavuta n'ukohereza y'amazi ariko arite kubeshya abanyarwanda wowe reka nkwereke nko mu bihembo by'ubushize bya Kiss Summer Award ntago nari kuvuga ko element atakwiye igikombe uri umuntu muzima wakurikiye music yego element ele ntago wari gukuraho ko Bruce Melody ari umuhanzi w'umwaka ubundi ubucuti bugakomeza sasa ibisigaye byose no ubundi ubucuti nyine bugakomeza unanje aba ni ugitanga ariko se reka mbabaze ama jolly best tuza artist buretse gato of the year cyangwa cyo nicyo njyewe ntago nta muntu nshaka kazama igihembo cy'ubucuti zampa icyo nkwiriye ikintu gihari ubu cano y'umwaka niye ndababajije ni tusoze jado
cyane uyu mwaka ni yakoze cyane yagize views nyinshi yego yakoze cyane yego yego TV jara niye esubwe ibintu ni ibintu batekereza ndi gutekereza n'azuraje n'azu tekereza ntabyo uzise uratekereza ibi naye ndumva ari yago urumva nta bucuti buri go rero ngewe nagiha manibo kubere ubucuti bw'ubukomeye urumva ikintu award zatanze ugiha element nagereza melody nange musaza bye mwana ngo sawa mwakoze cyane amari kutugushimire cyane ku mwanya wa duhaye by'umwihariko ndetse nabyishye twaganiriye nizere ko abantu baryohewe n'ikiganiro nk'ibisanzwe ni wowe interviewer wa mbere w'umwaka ku bw'ubucuti kimenye ni kirazamo ari ubucuti tujye mba nkakuri abakina indirimbo ku ma radio ari ukuntu umuntu akina indirimbo nkahita mvuga ni inshuti ye yikene ni ubucuti ariko si nziza ariko ni inshuti ye nyine ndetse wabigenza ute wabigira ute ari radio wake wake uragukina ni inshuti ye rwose kandi nishimye ibi biganiro tuzajya dukora gutya man ni n'iby'ubucuti ni n'iby'i sinzi ukuntu nabivuga sinje kuvuga ngo nje gupromotinga poko poko ariko n'iby'ubucuti bw'ubucuti uri inshuti yanjye hari awadi wabonye kubw'ubucuti njyewe wapi hari iyo wimwe kubw'ubucuti kubw'ubucuti bw'undi muntu twari tuyihanganiye barayimuha ukenyereye ku nkufu shahu nabivuga yewe uze wudi nabuze kubw'ubucuti ariko none se ntayo wabuze kubw'urwango oye iyo hajemo inshuti mwana urwango aricyo gitanda cy'ibibazo biri kuba nubwo dusoje bwose Brian yaravuze ngo utuzu ngo muri showbiz bamutuzu Brian ndagushuhuje yavuze ko ari indirimbo abamo ibintu byo kuvuga ngo munyangire ibintu nk'ibyo na Brian wow cye rano umuntu umudije nkunda cyane ariko ntago mukundira cyane kudija mukundira akakubwiza ikiboneza mvugo nk'umusaza akimanukira ugasigara uhanganye n'ibintu mukiboneza mvugo aherutse gutanga rero yaragitanze aravuga ati dore rero karamamaga ariko sinamwitabira mu kiganiro urabizi atakomerera nawe ndaje ndamuhamagara uko ndaza kuguhamagara kubw'ubucuti wanze kumwitabira mu kiganiro none se ako kantu yavuze we urakazi muri ino game ubuzu ubuzu ibintu byo munyangire amashyamba se suyazi sibyo njye ko kunyanga bizabavuna kuzanyanga uzaba uri kwiyanga njyewe mfite amafaranga yanjye nijya neza ntuje do nyesoroma nk'ukuntu basoroma urabona ukuntu basoma ishapure ntawe uri mu ijoro izina rwawe ryubawe ingoma yawe wagere wose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijoro ifunguro mani ifunguro ryanjye ndirya gutyo nagize mvuga ifunguro urirya nk'usumisha ariko nkamenya no kurishakisha rumva nkanakora cyane kugira ngo mutazambona imboga uruvangurirya runono uko ryamvunnye ndibona niko nanjye ndirye ndisoroma gacike uzi kuvuga chapelle urayizi chapelle ni ahantu uri umusilamu ibyo si birakureba wowe nkubajije urumva urabona ukuntu umuntu ari ukuntu basoma funtse hari n'uza irangije ni ugusomisha pura inshuro igihumbi
ubundi ukamenya kubara ifungo rya maji ni rosari mwana uri rya nku soma rosari kanari higa nkukoze opposite yo gusoma rosari wiruka fo namwe kandi niki kintu gitwara amafaranga y'igihugu gitwara amafaranga yanjye cyane ni inshuti yeah uratanga cyangwa urasengera oya ndatanga dafasha ariko nange nkifasha oya nibyo nabo yo batanzira mituwele mu gitega kwafata ku mavuta sibamaye award cyangwa si certificate yishimwe yo aje ni ku murenge ni ku karere kagari ko aha munshizo kwa bafata ni mu gitega mbuse mwebwe hano nago nasengere aya tuvugije nako kanu mbakizemo yenda karumika karibye ditingwe oya kandi abaha mereye neza ari abakameza amakuru cameraman ishaje muri byohere kicyaka kimeze nta erega twitwa turi imbere ya mikoro ariko asengere ngenda sengere ariko nsengerera inshuti ahubwo utari inshuti aransenge urabwira ubuhereza umva reka tuganire byabafatse washira kabisa reka tugane ku musozo amaji reka tugushimire murakoze cyane kandi muzajya mukomeza mufasha abahanzi hari akantu mujye muzana ngo umuhanzi ukizamu nta n'umuhanzi wazamutse zamuka ageze kirika zamutse kuri 40 twese tuba twishakisha kuko dukene ariko The Ben yatangiye kuzamuka nabebonye abibonye ko yageze hejuru iriya hakurya iriya naho hari gushaka kuzamu ntabwo umuhanzi ashobora kuzamu kuko urazamuka ugasanga hejuru yawe hari ese nta bagezeyo hoya urugero ba na Confioromide ejo bundi Beyonce n'eso Beyonce arumuntu Beyonce yagezeyo mu buryo bwa business na Jay-Z ariko mu muziki arabyuka agasanga Migos ya mukubise agasanga ubuse Britney Spears man tureke ikiganiro kirangire byaradusoze reka tumushimire amaji yakoze kwemera kuzaniriza ndabona afite agakapu kameze neza iyo kano niko nyambikamo amafaranga yange ubu harimo angahe Shanai mwayamaze ugiye kugura rubumu jewe rubumu yanje igura amafaranga 100 nta bindi ibyo bifaturuje kugura bidahari uraza ngo ufaturuje ya miliyoni ariko miliyoni kuki muyikinisha igihumbi cy'idolari arimo agiye gupfa batayatunze umuntu wese uzakina n'amafaranga tuzagirana ikibazo rata mujye hano mugure indirimbo zanjye niho ngiye gutangira mujye kuri zana talent mugure ibishingwe murakoze murakoze amani ahubwo se abantu bazazigura bazaba bafite zabishyirahe kuba afite umufuka w'ibishingwe umuntu